Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turi mu ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza cyane uyu mwanya tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana iduhaye kandi ni ijambo ryo gufasha imitima yacu twese ari jyewe ari namwe twese tugiye gufashwa n'ijambo ry'Imana reka dusenge Mwami Yesu turagushimiye cyane ko uduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe ngwino ubane natwe kandi utwigishe utuganirize buri wese abashe kunguka muri iri jambo buri wese agira icyo avanamo Mwami Yesu cyamufashije ubugingo nsabiye umugisha abari kumva iri jambo n'abazabyumva nyuma Mwami Yesu buri wese ndamusabiye abarwayi bakize mu izina rya Yesu abafite ibibazo bitandukanye buri wese mbere igisubizo mu izina rya Yesu Amen. Tujye gusoma ijambo tubona mu gitabo cya Yosuwa igice cya kane. Ntabwo turi musome amagambo menshi ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo batoranya abagabo bo gutora amabuye yo muri Yorodani. Reka nsome gusa ku murongo cyangwa ku mirongo mikeya ivuga ibijyanye n'ijambo ry'uyu munsi. Ku murongo wa gatanu ngo arababwira ati nimuyure imbere y'isanduku y'Uwiteka Imana yanyu muri Yorodani hagati umuntu wese aterura ibuye arishyire ku rutugu nk'uko umubare w'imiryango y'Abisirayeli ungana kugira ngo bibe ikimenyetso muri mwe kera ubwo abana banyu bazabaza ba se bati aya mabuye ku bwanyu ni ikitegererezo ki muzabasubize muti amazi ya Yorodani yatandukaniye imbere y'isanduku y'isezerano ry'Uwiteka igihe yambukaga Yorodani amazi yayo agatandukana kandi ayo mabuye azaba ikitegererezo kibutsa Abisirayeli iteka ryose ibyababayeho. Ni amagambo tugiye kuvugana muri aka kanya. Ibuye cyangwa se amabuye y'urwibutso. Amabuye y'urwibutso niryo jambo numva Imana impaye uyu munsi. Abangaba Abisirayeli bagize igihe rwose Imana yabakoreye ibintu bikomeye muzi ko bavuye mu Egiputa mu buryo bw'igitangaza hanyuma bambuka inyanja itukura ni igitangaza nacyo mu butayu baba imyaka 40 batunzwe n'amano imyambaro yabo ntibasazireho inkweto ntizibasazireho nicyo ni igitangaza hanyuma bageze kuri Yorodani hafi nyine kwinjira Kanani nabwo inyanja cyangwa se amazi ya Yorodani acitsemo inzira none Imana iravuga iti rero nimugera hagati mu mazi ya Yorodani nimugera hagati y'ayo mazi uko imiryango yanyu ingana mutore amabuye buri muryango ugire ibuye ry'urwibutso kugira ngo Imana ikavuze iti mwebwe nko igitangaza cyo murakibonye mwe murakibonye ariko abazabakomokaho ntibazajya bamenya uko ibintu byagenze ndashaka ko haba amabuye cyangwa se ibuye kuri buri muryango ibuye ry'urwibutso rw'uko Imana yigeze kubakora igitangaza mu kambuka ya Yorodani ayo mabuye muyatore muri hagati mu mazi mugeze hagati nyine muri Yorodani aba ariho muvana ayo mabuye ntiyagomba kuva hakuno ya Yorodani kandi amabuye ntiyagomba kuva hakurya ya Yorodani ayo mabuye yagomba kuva hagati mu mazi cyangwa se aho amazi yagomba kuba nyine ari kumanukana ayo mabuye niho yagomba kuva kugira ngo Imana yerekane ko ayo mabuye nyine bayafashe bayavana ahantu hagomba kuba hari amazi ubundi none aya mabuye akazaba urwibutso ku rubyaro rw'aba bantu bakazajya bavuga bati Imana yacu yigeze gukora igitangaza n'ubundi
kuri Yorodani ati ibuye ry'umuryango wacu ngiri buri muryango wose ufite ibuye ry'urwibutso kugira ngo mbese bizabe ikintu kitazibagirana mu Bisirayeli kuwiteka yize kubambutsa amazi ya Yorodani. Uyu munsi Imana impaye iri jambo ntabwo turi hariya muri Palestine ariko Imana ikuntumyeho wemwe na data mushiki wanjye ngo wibuke mu buzima bwawe harabe Imana yakijije urupfu harabe Imana yakijije uburwayi bukomeye harabe Imana yakoreye igitangaza harabe Imana ifite aho yavanye habi bashyira heza harabe Imana yubakiye amazu harabe Imana yaguriye amamodoka harabe Imana yahaye imigisha itandukanye harabo Imana yakoreye ibitangaza ariko Imana iginezerwa nuko tugira ikintu cy'urwibutso mu bitangaza Imana iba yakoze. Ni iki byo wibukira ku Mana ku gitangaza cyangwa ku bitangaza Imana yagukoreye? Mwene data tekereza wibuke hari ibitangaza Imana yakoze mu buzima bwawe. Ushobora kuvuga utiye ndaya uyu munsi ufite ibibazo ufite ibigeragezo ariko hari igihe Imana yakoreye igitangaza. Hari benshi mwagombye kuba mwarapfuye ariko mukiriho uyu munsi, hari benshi mwagombye kuba mudafite imyambaro ariko ubu murambaye, hari benshi mwagombye kuba mudafite ibyo kurya ariko ubu munsi muri kurya, hari benshi mwagombye kuba murwaye ariko umunsi muri bazima, hari benshi mwagombye kuba mudakijijwe ariko umunsi murakijijwe. Imana yakoze ibitangaza mu buzima bwawe mwene data. Urwibutso ufite n'uruhe. Wibaho udafite urwibutso mu buzima bwawe. Wibaho udafite urwibutso n'imitangaza Imana yakoze. Wibaho udafite ibuye n'urwibutso. Iwe n'urwibutso rwawe sindizi ariko hagati muri cya gitangaza Imana yakoze hari ibuye ryagombye kuba ufite riva mu gitangaza Imana yakoze. Hari ibuye n'urwibutso wagombye kuba ufite. Ntabwo uvuze ngo mufate amabuye ayasanzwe ngo mugende muyafite mu ntoki. Ni mu buryo bw'umwuka ukwiye kugira ibuye n'urwibutso mu gitangaza Imana yagukoreye. Ukwiye kugira ibuye n'urwibutso muri bya bindi Imana yagucishijemo. Ukwiye kumenya igihe wambukaga amazi yagombaga gutembana, ukamenya ibuye ugomba kuvanamo ni irihe. Hari Imana yakoze imirimo ikomeye mu buzima bwawe. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza mu buzima bwawe. Ubu ngubu ufite imyaka 40 ingahe, abandi mwavukiye rimwe ntibakiriho. Hari imirimo Imana yakoze. Hari imirimo Imana yakoze uyu munsi. Uyu munsi ufite ibitangaza wakavuze. Uyu munsi wagombye kuba ufite urwibutso rw'ibyo Imana yakoze. Uyu munsi wagombye kuba ufite ibuye rw'urwibutso kubyo imirimo n'ibitangaza Imana yakoze mu buzima bwawe. Uyu munsi wagombye kuba ufite ibuye rw'urwibutso ku gitangaza Imana yakoze. Mwene data, cya gitangaza Imana yagukoreye cya gihe, cya gitangaza Imana yagukoreye ufite ibuye. Ujya wibuka ufite ibuye rw'urwibutso rw'igitangaza Imana yakoze. Ukwiye kugira ibuye rw'urwibutso rw'igitangaza Imana yakoze mu buzima bwawe. Imana ikwiye kukureba ikabona wibuka ibyo yakoze. Abazagukomokaho se bazabya bate ko Imana yagukijije igihe kimwe? Abana bawe se abavuka ubu ngubu bazabya bate mu myaka yashize cya gihe Imana yagukoreye igitangaza cya gihe ufite ibuye? Uzasigira abana bawe n'abuzukuru n'abuzukuruza bawe bakavuga bati nyogokuru wacu, sogokuru, sogokuruza, hari ibuye yasize risobanura imirimo n'ibitangaza Imana yakoze mu buzima bwe? Abantu bari gupfa bakibagirana n'ibyo Imana yabakoreye bikibagirana gutyo bikajyana nabo. Ntabwo ibyo Imana yashatse hariya. Imana yavuze iti koko muzagira igihe mubeho nako muzabaho, ariko hagira igihe muzava ku isi mupfe, kuko gupfa ni ibisago ku muntu wese uri kuri iyi si. Ariko Imana yavuga iti nyuma yanyu mu gihe muzaba mutakiriho, abana banyu, abuzukuru banyu, abuzukuruza banyu bazajya bibuka ko Imana yigeze kubambutsa Yorodani bashingiye ku ibuye rya buri muryango muzaba mwasize ku isi. Abana batoya muzasige babasobanuriye iby'ayo mabuye. Ariko igihe muzaba mutakiriho, abo bana bo bazasobanurira abana babo iby'ayo mabuye yavuye muri Yorodani icyo asobanuye. Bamenye ko Imana yakoze igitangaza. Bamenye ko amabuye yavuye hagati y'amazi atajya yambukwa ubundi n'amaguru. Mwene data, hari ahantu wambutse hatajya hambukwa, hari ahantu wanyuze hatajya hanyurwa,
hari ibyo waciyemo bitajya bicibwamo ufite ibuye. Reka dusenge Imana. Mwami Yesu, dushoboze kujya twibuka ibyo wakoze. Aya mabuye y'urwibutso yagize umumaro kandi afite umumaro ku bwoko bw'Abisirayeli, ariko nako yatwibukije ngo twe kujyaho tubaho mu buzima dupfa tugapfanana n'inzibutso z'ibitangaza wakoze, ahubwo tujye dusiga imusozi amabuye y'urwibutso bw'ibyo wadukoreye mu buzima bwacu, kugira ngo bazadukomokaho bajye bashima Imana mu izina rya Yesu, bavuga ko ari ibitangaza byakoretse ku basokuruza bacu, kugira ngo bajye bashima Imana igihe cyose mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahimigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si